Ikaze nanone kuri Historia Space GPN ubwo duheruka kuganira ku mateka y'umwami w'u Rwanda Yuhi wa gatanu Musinga. Muri video umusaraba wa Musinga igice cya gatatu twabonye amagorwa menshi ndetse akabije umwami w'u Rwanda Yuhi wa gatanu Musinga yahanganye nayo mu myaka 20 Abadage bamaze barigaruriye u Rwanda mbere yo kurwamburwa n'Ababiligi. Abadage bakimara gutsindwa no gutsimburwa n'Ababiligi, Musinga ntibyamworoheye ahubwo amagorwa ye yikubye kabiri. Mbese byabaye nka yafi ngo bakaranze mu mavuta igasimbuka ihunga ikagwa mu makara. Muri iyi video tugiye kureba uburyo ku bukoroni bw'Ababiligi umusaraba wa Musinga warushijeho kuremera ubwo abazungu bamunanije burundu kugeza bamukuye ku ntebe y'ubwami batamugabiye. Gusa nanone amateka yari yisubiyemo kuko yari yambuwe ku mbaraga ubwami yari yaraheshejwe ku zindi mbaraga. Hagati aha, niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel wakora subscribe ndetse na share kugira ngo inshuti zawe amahirwe yo kumenya amateka avuzwe mu mwimerere wayo. Reka turebe imibanire y'umwami Musinga n'Ababiligi. Ababonye video iheruka kuri Musinga turibuka ko Ababiligi bakimara gutsinda Abadage, Musinga yemeye intsinzi yabo ariko ku mutima yizera ko Abadage yari yarafashije kurwana bazabiganzura. Ababiligi rero nabo bagiranye na Musinga amasezerano asimbura ayo bari baragiranye n'Abadage. Muri ayo masezerano bemeraga ko batazivanga mu butegetsi bwe kandi ko bazareka abaturage bagakomeza kumwumvira nk'umwami wabo. Ni mu gihe Musinga nawe yabemereye gukomeza ibikorwa byo kwigisha n'iterambere. Ababiligi barabimwemereye kandi mu minsi ya mbere babanza gukorana neza, ariko bidatinze baramuhinduka, babanza kumugabanyiriza ububasha ndetse bagera naho bamufunga bamushinja ubugambanyi. Reka tubanze turebe uko Ababiligi binjiye mu Rwanda. Ababiligi binjiye mu Rwanda baje barwanya Abadage mu ntambara ya mbere y'isi yose. Bari bayoboye abasirikari benshi b'Abanyekongo, bari baremye ingabo zitwaga Force Publique. Abadage bari bayobowe na Kapiteni Winchens bitaga Tembas. Babonye ko bo ari bake ko kandi bagiye kugwa mu rukubo, barahunga baganiya Tanganyika n'u Burundi. Mu ntangiriro Ababiligi babanje kwishisha Musinga kandi nawe nuko yarabishishaga. Mu mwaka w'1917 Ababiligi bashyizeho residence y'u Rwanda, hategekaga Major de Klerk. Muri uwo mwaka w'1917 nibwo Musinga yaba yarafunzwe n'Ababiligi ashinjwa ubugambanyi. Icyo gihe abanzi be bamureze ku Babiligi bamushinja ko yumvikanaga cyane n'Abadage, ko ahisha imbunda bamusigiye kandi akaba yaranabarwaniriye bikomeye. Nibwo rero Ababiligi bamufunze. Bubaye ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda umwami asuzugurwa bikabije mu gihugu cye. Ababiligi babonye ko batazashobora kuyobora igihugu kitagira umwami, baramufunguye ariko bamutegeka azongera kugira umutwara akuraho cyangwa ashyiraho no kugira uwagabira inka cyangwa nyaga batabanje kubyumvikanaho. Yari atangiye kuba umwami ku izina gusa, kandi Ababiligi bamuteranye n'abakomeye bo mu muryango we no mu batware be bari barahinduye bamaneko babo babamenyera icyo Musinga yavuze cyangwa yakoze. Hagati aho kandi batitaye kuri ya masezerano bagiranye n'umwami bakiza, bahise batangira gushwanyuza inzego z'imiyoborere y'igihugu. Mbere na mbere Ababiligi bambuye umwami kuba umukuru w'igihugu, bashyiraho uburyo bw'imiyoborere bwaturukaga mu bwami bw'Ububiligi. Mu mwaka w'1917 nyuma y'umwaka umwe gusa bageze mu Rwanda, bashyizeho residence y'u Rwanda, hategeka Major de Klerk. Bashyiraho za teritwari ari nako batoranya abatware bo kuziyobora batitaye ku kuba u Rwanda rwari rufite umwami warwo. Imitegekere y'u Rwanda yarahinduwe cyane, hagenda hashyirwaho indi yihariye yari izwi cyane n'Ababiligi, maze kumbonera hamwe y'imitegekere y'igihugu umwami aza ari uwa nyuma. Ku mwanya wa mbere leta y'Ububiligi ihagarariwe n'umwami w'Ububiligi niyo yari hejuru, bivuze ko yari umwami w'abami b'u Rwanda. Ku mwanya wa kabiri hazaga minisitiri ushinzwe ibihugu byakolonizwaga n'Ububiligi, Ministre Belge de Colonie. Nimero ya gatatu yari guverineri mukuru wa Kongo na Rwanda Burundi. Ku mwanya wa kane hazaga vice guverineri w'u Rwanda n'u Burundi. Ku mwanya wa gatanu hakaza
hakaza Rezida w'u Rwanda, naho ku mwanya wa gatandatu ari nawo wari uwa nyuma muri iyi guverinoma hakaza umwami w'u Rwanda. Nk'uko bigaragara, umwami w'u Rwanda yakoreraga munsi y'amategeko ya Rezida, ntacyo yashoboraga gukora atabanje kubyemererwa na Rezida. Iyo mitegekere yababaje umwami Yuhi wa gatanu Musinga, maze agaragaza kutihanganira uko gukorerwamo. Abakoloni babonye ko umwami Yuhi Musinga atabayoboka, bamwambuye ubushobozi bwose, igitinyiro ndetse n'icyubahiro, ku buryo batatinyaga kumuha amabwiriza, bamufata nk'umukozi wabo bwite. Kuva ubwo rubanda rwatangiye kumubona nk'usanzwe, baramutinyuka. Umwami nawe yajya gufata icyemezo bikamugora, kuko yabanzaga kubaza Rezida Major de Klerk uko abyumva. Mu 1917 Rezida Major de Klerk yategetse umwami Yuhi Musinga gusinya iteka riha buri munyarwanda uburenganzira bwo kuyoboka idini yishakiye. Umwami Yuhi wa gatanu Musinga we yanze kuyoboka irindi dini ritari iry'Abanyarwanda, ariko kubera igitutu cy'Ababiligi byaratinze aremera, atanga uburenganzira ku bashakaga kuyoboka iryo dini rishya. Umwanditsi Louis de Lacge yerekana ibyari bikubiye muri icyo cyemezo. Cyagiraga kiti: "Ngewe Musinga, umwami w'u Rwanda, ntegetse ko guhera uyu munsi umuntu wo mu bwami bwanjye afite uburenganzira bwo kujya mu idini ashaka. Buri mushefu cyangwa umusushefu uzabuza abayobora cyangwa abana kwihitiramo idini ndetse no kujya kwiga mu mashuri ngo bahabwe ubumenyi, azahanwa hakurikije umuco nk'undi mushefu wese wiyibagiza ko agomba kunyumvira no kunyubaha. Uwazahanishwa kuva ku munsi umwe kugeza ku minsi 30 y'igifungo." Ibyo nabyo byari ibihano byo mu muco w'abazungu. Mu 1922 Ababiligi bambuye umwami ububasha mu bucamanza, icyakora bavuga ko uwo murimo azajya awukora yunganiwe n'umuzungu uhagarariye Rezida, bivuze ko yamurushaga ijambo muri urwo rubanza. Mu 1923 abakoloni bagabanya ububasha umwami yari afite bwo kugaba imisozi. Muri uwo mwaka bamubujije gushyiraho abatware mu gihugu no kubanyaga uko ashaka. Abatware b'intara nabo ntibashoboraga gushyiraho abasushefu bitabanje kunyura kuri Rezida. Ihame ry'uko imisozi yose ari iy'umwami riba rivuyeho. Bityo kugira ngo ugire umusozi ugabana byasabaga gukeza umukoloni, kuko niwe wagabaga byose uko ashatse. Mu mwaka w'1925 abakoloni bavanyeho ubwiru ndetse n'umuhango w'umuganura, kubera ko byahaga umwami imbaraga imbere ya rubanda. Kimwe mu by'ubwiru bwari bushinzwe ni ukuboneza umuhango w'umuganura. Ubwiru bwari nk'itegeko nshinga ryo muri Repubulika y'ubu, nibwo bwagenaga imihango y'ingoma mu bika byitwaga inzira z'ubwiru. Nyuma yo guca ubwiru no guhagarika umuhango w'umuganura, administrateur wa Nyanza abyumvikanyeho na Musenyeri Classe bahisemo guca uwitwaga Gashamura ka Rukangirashyamba wari umutware w'abiru, bamucira igitega mu Burundi, bamuziza ko yari afite uruhare mu mitegekere no mu mibanire y'ibwami n'abazungu. Umwami Musinga bamwambuye umujyanama mukuru yari afite. Nyuma yo guca Gashamura, umuhungu we Rwampungu, abakoloni bahise bamushyira mu ishuri riyoborwa n'Umubirigi kugira ngo bamutoze byinshi mu myumvire yabo, kandi urubyiruko rukomoka mu biru arukomereze hafi, kuko nibo bari abaragwa b'ubwiru. Bandora wari umupfumu akaba umujyanama n'umunyamitsindo w'ibwami, nawe abakoloni bahise bamwirukana ibwami, bamucayo, bamubuza kuzongera kuhatunguka. Kuva ubwo umwami asigara asa nk'aho ari wenyine, mbese umwami w'u Rwanda yari asigaye umwami w'ikamba gusa. Ibi byose byarushagaho kugaragariza umwami Yuhi Musinga ko abazungu bafite umugambi ukomeye wo kumubangamira no kumuca amaboko, bityo nawe akarushaho kubanga urunuka. Ariko hari n'izindi mpamvu yari afite zatumaga atabakunda kandi abifitiye ibimenyetso. Umushakashatsi akaba n'umwanditsi w'amateka Gasake Augustin yashoboye kubona kopi ya raporo y'ibanga igaragaza bimwe mu by'umwami Musinga yaregaga abazungu. Biri muri raporo yari yarakomeje kubibanga, yari ibitse mu bubiko bw'inyandiko z'abapadiri bera i Roma mu Butaliyani, ariko ubu yashoboye kuboneka. Ni raporo ifite nimero 111,380 agakato 111,383 yo ku itariki ya 14 Werurwe 1918, ikaba yarakorewe i Nyanza n'umukoloni Oscar Anthem de Fawe, Abanyarwanda bitaga Sebiziga, ayoherereza Major Gerard François
François de Klerk wari waramuhaye ubutumwa mu ibanga bwo kubaza umwami Musinga icyapfa n'abazungu ndetse akanamubaza niba yakwemera kwiyunga nabo. Icyo gihe Musinga yavuze ko apfa n'abazungu kuba baramwiciye abantu ku Nyundo ngo barahorera mwene wabo Padiri Rupias Rugigana, mu bishwe hakaba harimo n'abagore n'abana. Yabaregaga kandi ubwicanyi bwakorewe i Rwaza no ku Nyundo bugahitana abantu barenga 80, akabarega amabi yakorewe abaturage b'Isave abishwe mu ntambara zo mu Murera, kandi byose bikorerwa abanyarwanda b'umwami. Musinga yabwiye Defawe ibintu byinshi birimo nk'ukuntu umuzungu Padre Huntinger yarazi neza kuva muri Kamena 1916 ko Ababiligi bari hafi gufata u Rwanda akabimuhisha kandi ari umwami w'u Rwanda. Icyo kikaba cyari igikorwa cy'ubugambanyi. Aha niho bamwe mu banyarwanda batumvikanaga na Musinga bari baramaze kuba inshuti z'uwo Padre Huntinger bareze umwami ku Babiligi bavuga ko ariwe watumye batinda gufata u Rwanda. Bamushinje ko ingabo ze zarwaniraga ku mugezi wa Sebeya ku Gisenyi ziyobowe n'umutware Rwagatara Leon, zashegeshe iz'Ababiligi zaturukaga i Goma zigahingukira ku musozi wa Rubavu. Ibyo uwo mupadiri yabyuririyeho atuma Kapiteni Philippin gusaka mu nzu y'umwami Nyanza. Muri uko gusaka mu nzu ya Musinga yasanzemo imyenda ya gisirikare y'Abadage, asangamo imbunda ya Musinga hamwe n'amacumu n'imiheto, arabinyaga abitwara nk'ibimenyetso by'uko Musinga yari yiteguye intambara yeruye yo kurwanya Ababiligi. Uyu Kapiteni Philippin we yari mubi cyane ndetse yifuzaga ko umwami Musinga yicwa. Mu ibazwa rya Musinga, Defawe yamubajije niba afite ibimenyetso by'ibyo birego cyangwa ibyo byaha yashinjaga abazungu, maze Rugwiza kurinda umwami w'u Rwanda amuhamo bikeya bikurikira. Yavuze ko abo bazungu ubwabo bamwangaga urunuka ku buryo mu nama yari iherutse kubera mu biro bya administrateur Nyanza, Kapiteni Philippin yaba yarasabiye Musinga igihano cyo kubambwa ngo kubera intwaro yasanze iwe igihe yajyaga gusaka mu ngoro ye, agendeye ku makuru yari yahawe ko abitse intwaro yasigiwe n'Abadage. Iyi raporo yakorewe i Nyanza tariki ya 24 Werurwe 1918 yandikwa na chef de poste Defawe, atanga kopi kwa Perezida w'u Rwanda Major de Klerk. Akimara kubona iyi raporo, Major de Klerk yamenyesheje wa mupadiri Huntinger ko Musinga yabareze. Ibyo byagize ingaruka mbi kuri Musinga kuko Ababiligi bakimara kubona kopi y'iyi raporo bihutiye kubimenyesha ibyitso byabo ari byo abapadiri bera, noneho babona ko abaye umwanzi wabo weruye kandi ko bagomba kumuhirika byanze bikunze. Aha rero abazungu noneho bari batangiye ubushotoranyi, kwiyenza n'ubugambanyi bweruye bagamije kwirenza umwami Musinga. Kwiyenza byeruye kuri Musinga byatangiye muri Mutarama umwaka w'1919 ubwo Major de Klerk akigera mu Rwanda yategetse abapadiri kutongera gutinya Musinga n'ubupagani bwe. Nyuma gato tariki ya 30 Gicurasi 1919 i Versailles mu Bufaransa hasinywe amasezerano yeguriraga u Rwanda Ububirigi. Umwami Musinga bari barabeshye ko batazivangira mu butegetsi, ntacyo yamenyaga kuri ayo masezerano yarimo kuba, yaba ayo ya Versailles, yaba aya Berlin mu Budage, aya Strasbourg nanone mu Bufaransa, kandi yose yari ayo gutera u Rwanda imirwi no kuri uyu mipaka mishya yarwambuye ibice byinshi byari birugize. Ni muri icyo gihe n'Igisaka bari bagitwaye, bakaba bari bakasa u Rwanda igisaka cyose, ahantu hangana na Kayonza, Rwamagana, Kirehe, Ngoma, Nyagatare, Gatsibo n'igice cya Gicumbi by'ubu. Mbese ni uburasirazuba bwose ndetse n'agace gato k'amajyaruguru bari batwaye. Ariko ubundi icyo gihe bari bagamije gutwara ahantu hanini kurushaho, kuko icyo gihe muri Gicurasi 1919 ba Ministre Olt w'Ububirigi na Lord Macnair w'Ubwongereza basinyiye i Paris mu Bufaransa amasezerano yeguriraga ubwami bw'Ubwongereza ahantu hangana na kilometero kare 5,000. Ubutaka bwari kubafasha mu mushinga wabo w'umuhanda wa gari ya moshi, inzira yagombaga kwambukiranya Afurika kuva Cairo mu Misiri kugera Cap muri Afurika y'Epfo. Aho umwami Musinga amenye ubu bugambanyi bwose, yararakaye atera amahane cyane, bituma Musenyeri Hirt, Padiri Leon Class na Major de Klerk batanga ikirego. Padiri Leon Class ashobora kumvisha leta y'Ububirigi ko kunyaga u Rwanda igisaka byari kimwe no kurusenya burundu. Ku itariki ya 25 Gashyantare 1920 nibwo dosiye yo kuburana igisaka yageze i Burundi
Buruseli. Abongereza bo bari baramaze kugabirwa igisaka ndetse banagihabwa byeruye tariki ya 23 Gashyantare 1920. Nubwo dosiye ikiburana yari imaze ukwezi kurenga ihari, ntibyabuza ko mu mwaka wakurikiyeho 1921 baza kuhubaka ahitwa Irukira. Muri uwo mwaka w'1921 nibwo Musenyeri Jean Joseph Hilds yeguye kuri iyo mirimo asimburwa na Musenyeri Leon Class. Uyu akaba yari mu batanze cya kirego cyo kugaruza igisaka. Tariki ya 22 Ukwakira 1922 nibwo Musenyeri Leon Class yatangiye kuburana igisaka aragitsindira. Umwami Yuhi Musinga yibwira ko abaye inshuti ye, ariko yaribeshyaga cyane. Ku itariki ya 31 Kanama 1923 nibwo Abongereza bashubije u Rwanda igisaka bava Irukira basubira hakurya y'Akagera ku itariki ya 1 Mutarama 1924. ni ukuvuga ko dosiye yo kunyaga u Rwanda igisaka, kukiburana no kugisubizwa yamaze imyaka 5. Ibi birangiye, Ababiligi bahindukiriye Musinga batangira urugamba rwo kumukura ku ngoma, babanza gutesha agaciro Nyanza, umurwa w'abami b'u Rwanda. Muri uwo mwaka w'1924 nibwo Musenyeri Leon Class na bene wabo b'abakoloni bemeje ko Nyanza itakiri umurwa mukuru w'abami, ko ahubwo umurwa mukuru w'u Rwanda ari uwo Rezida w'Ububiligi yatuyemo, ari wo Kigali. Aha Musinga yarashegeshwe, atangiye kwicuza kahise, nta mbaraga gifite, atakivuga ngo bamwumve, baramunaniza, baramusuzugura byeruye. Mu mwaka w'1925 nibwo wari Guverineri Voisin yumvikanye na Musenyeri Class ko igihe cyo gukura Musinga ku butegetsi cyari kigeze. Reka turebe uko Ababiligi bagiye bashyira mu bikorwa bucece umugambi wo gukuraho ingoma ya cyami. Abakoloni b'Ababiligi bagambiriye guhirika ingoma ya cyami mu macenga akomeye Abanyarwanda batari kuzamenya vuba, ariko ibwami bo babonaga aho biganisha. Kubera iyo mpamvu umwami Yuhi wa gatanu Musinga ntiyashoboye kumvikana nabo, kuko bashatse kwivanga mu miyoborere y'u Rwanda no guhindura imyemerere y'Abanyarwanda. Kubera ko Abanyarwanda bari bagikomeye ku mwami nk'ikimenyetso cyo kubaho kw'igihugu, igikorwa cyo guhirika Musinga ku ngoma cyasabaga kubanza kwitonderwa. Kimwe mu byatumaga bagomba kwitonda nuko n'ibyo bakoraga mbere babikoraga nta burenganzira bafite, kuko u Rwanda rwari rutaraba koloni yabo, ahubwo bari bararuragijwe. Nyuma ariko u Rwanda rwaje kuba koloni. Reka mbikwibutse muri make. Ubundi Ababiligi bategetse u Rwanda imyaka 46, ubaze guhera barwinjiye mu 1916 kugeza mu 1962 bavuga ko basubiye iwabo. Ababiligi rero bategetse u Rwanda kuva mu mwaka w'1916 kugeza mu 1962, ariko guhera mu 1926 nibwo beguriwe ikiswe Rwanda Urundi nka koloni y'Ububiligi. Aha rero niho bisanzuye muri wa mugambi wabo wo kunyaga no kwimika abami b'u Rwanda uko bashatse. Umugambi wo guhirika umwami Musinga wanogerejwe i Kabgayi. Ni mu gihe igikomangoma cy'Ububiligi cyari mu Rwanda, nibwo abantu 5 bakomeye bicaranye nawe i Kabgayi bamugezaho uko umushinga wo guhirika umwami Musinga uzagenda, kandi babikora mu ibanga rikomeye. Abo banzi 5 ba Musinga bari Vice Gouverneur General Voisin, Rezida w'u Rwanda Bwana Gobo, George Mortehan, Musenyeri Leon Class na Musenyeri Jean Joseph Hilds. Abo bazungu babanje kugira ikibazo cy'uwo bazasimbuza Musinga, ariko Rwabutogo aza kubumvisha ko Rudahigwa ari we washobora kuyobora uko babyifuza, kuko yari yaranize mu mashuri yabo, kandi akaba yaramenyereye abantu bo muri rubanda kurusha Rwigemera nawe wari waratekerejwe kuri uwo mwanya. Musinga we ntiyabaga azi ibyategurwaga byo kumuhirika, kuko byakorwaga mu ibanga no mu buhanga buhanitse. Babanje kumutandukanya n'abana be Rudahigwa na Rwigemera kugira ngo atajya amenya ibyo abazungu banamanama nabo. Icyo gihe nibwo Musenyeri Class abyumvikanyeho na Gouverneur Voisin bemeje ko abo bahungu bombi bahabwa imirimo iri kure ya Nyanza kugira ngo babatandukanye na se, kandi batangire kubacengezamo imigambi yabo. Tariki 7 Gashyantare 1929 nibwo Rudahigwa abakoloni bamugize chef wa Nduga na Marangara, atura ahitwa Karama na Bukomero mu Byimana, ubu habarizwa mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Umunsi Rudahigwa ava i Nyanza, Musinga utarazi uko umukino wateguwe ngo yaba yarasezeye kuri Rudahigwa amwongorera agira ati, uzirinda abazungu
abazungu, cyane cyane bari abasenyeri Classe na Iritse. Abo basenyeri bari ku isonga mu kuburabuza Musinga, kandi Rudahigwa yari abizi. Gusa nanone Musinga ntiyari azi ko Rudahigwa yayobotse. Gusa kugeza ubwo Musinga nk'umwami w'u Rwanda yari agifitiye icyubahiro Musenyeri Classe wari wararugarurije Igisaka, mu gihe Classe n'abambari be bo bari bashishikajwe no kumukura ku ngoma. Umwaka w'1931 niwo wabaye indunduro y'ubutegetsi bwa Musinga, nubwo n'ubundi yari asigaye ari kwikamba gusa. Duhereye mu ntangiriro z'uwo mwaka, tariki 5 Mutarama, Guverineri Voisin ari mu biro bye i Bujumbura yandikiye Musenyeri Classe wari uganje Kabgayi ati: ntacyo ntakoze ngo ntume Musinga agaruka mu nzira nziza, ariko yarananiye rwose. Ndabona atitaye ku binyuranye n'ubwirasi bwe no kwikunda bikabije. Niyo mpamvu nkurikije inshingano zanjye mbona nkwiriye gutangaza ko azavanwaho, kandi bikaba byiza bikozwe vuba. Urwa Musinga rwari rwakaswe penal nk'uko bamwe bajya babivuga. Muri ibyo bihe nibwo Rwabutogo yagiriye Rudahigwa inama yo kwihutira kwigira kubatizwa. Ibi byakorwaga mu ibanga rikomeye ku buryo Musinga atigeze abimenya, ndetse bikavugwa ko kugeza ku munsi ubanziriza ihirikwa rya Musinga na Kankazi nyina wa Rudahigwa atarazi ko azaba umugabekazi. Rudahigwa yari azi byose, kuko hagati aho mu ibanga rikomeye yajyanywe kwa Guverineri General i Bujumbura kugira ngo ateguzwe gusimbura se ku ngoma, kandi amenyeshwe uko umugambi wose wari warateguwe. Gusa ukamenya ko byose byategurwaga mu bwumvikane busesuye hagati y'abamisiyoneri n'abakoloni. Bigaragara kandi ko abapadiri n'abakoloni bumvikanye ku mugambi wo gushuka Rudahigwa bakamushyira mu ruhande rwabo, ndetse abasesengura iby'imiyoborere ye amaze kuba umwami n'uburyo nawe baje kumuhinduka bemeza ko ubwo bushukanyi bwabo yari yarabutahuye. Reka noneho tugana ku musozo w'iyi video turebe uburyo umugambi wo guhirika Musinga wihutishijwe n'abawugizemo uruhare rwa nyuma, n'uburyo byateguriwe i Kabgayi bigasorezwa i Nyanza. Hagati aho, niba ari bwo ukimenya Historia Space GPN, ni byiza ko wakora subscribe kugira ngo dufatanye uru rugendo rwo kwibukiranya amateka y'igihugu cyacu. Kuyasangiza abandi ukora share cyangwa se partage nabyo ni ingenzi. Iyo ukanze kunzogera iteka uhita umenya ko hari video nshya isohotse. Reka rero turebe ukuntu ibyo guhirika Musinga mbere byari byarabanje kwitonderwa, noneho byakozwe huti huti. Nyuma y'amasezerano y'ibanga hagati ya General Trikens wari waraturutse muri Kongo akanyura i Bujumbura kubanza kuvugana na Guverineri Voisin, hanyuma ku itariki ya 11 Nzeri 1931 bombi bakazana i Kabgayi kunoza umugambi wabo hamwe na Musenyeri Classe. Bwarakeye tariki 12 Nzeri 1931 bahamagaza Rudahigwa kugira ngo yemerere imbere yabo ko ashyigikiye uwo mugambi. Nibwo uko ari bane, General Trikens, Gouverneur Voisin, Musenyeri Leon Classe na Rudahigwa, bemeje ku itariki idakuka yo guhirika Musinga ari iya 12 Ugushyingo 1931. Hari uwabyumva atya akumva ko Rudahigwa yaba yaragize uruhare mu kugambanira se, ariko ntabwo byaba ari byo. Haba abapadiri bera, haba abayobozi b'abakoloni, ngo bose basangaga nta kabuza Musinga akwiye kuvaho, ngo kuko yabangamiraga abanyarwanda bari barayobotse ubukristu kandi banyotewe n'iterambere. Ibyo bikaba bikubiye no mu ibaruwa Vice Gouverneur Voisin yandikiye Musenyeri Classe tariki 5 z'ukwa mbere 1931. Nk'uko twabibonye, Gouverneur Trikens wa Kongo nawe yaje kwemeranya nabyo, ndetse n'umwami w'Ububiligi ubwe aza kwemera icyo gitekerezo mu mpeshyi y'1931. Padre de Lacte yaranditse ati: icyari gisigaye gusa ni ukubimenyesha Rudahigwa. Bikaba bitari byoroshye na gato kubera icyubahiro buri munyarwanda agirira se umubyara. Musenyeri Classe wari ukuriye Kiliziya Gatolika mu Rwanda kandi akaba yari umwe mu bacurabwenge b'uwo mugambi, akaba yaranafataga Rudahigwa nk'umuhungu we mu byaroho, niwe washinzwe gutegura Rudahigwa ngo azaba umwami azungure se ku ngoma. Rudahigwa ngo yaje gusanga aramutse abyanze bitabibuza kuba, kuko abazungu bari guhita bashyiraho umwe mu bavandimwe be mu cyimbo cye. Yaje kwemera rero, maze ajya Usumbura ariyo Bujumbura y'ubu kubonana na guverineri, ahahererwa ububasha bwo kuba umwami wemewe n'abakoloni. Niyo mpamvu rero yari umwe muri ba bandi bemeje itariki yo kwirukana Musinga ku ngoma. Kugira ngo icyo gisa na kudeta gishoboke, byari ngombwa ko
bikorwa mu mutuzo n'ibanga rikomeye kugira ngo hato bidakoma rutenderi amaraso akameneka. Kubw'ibyo rero ibintu byagombaga gukorwa neza kandi vuba. Ibikenerwa byose byarateguwe maze tariki ya 12 Ugushyingo 1931 Vice Gouverneur Voisin aho ubutumire Musinga bwo kumusanga iwe mu rugo. Musinga yaje wenyine maze amenyeshwa ko kuva ubwo avanywe ku butegetsi ko kandi mu minsi 2 agomba gufata urugendo rugana i Kamembe. Aha Dlakje avuga ko Musinga yasazwe n'amarira, ariko ikigaragara nuko bidashoboka ko umuntu w'umugabo w'icyo gihe yarira, kandi twibuke ko Musinga yari amaze imyaka nka 35 ari umwami w'igihugu. Gusa ngo Musinga yarababaye cyane, aravuga ngo nari mbizi kandi hashize igihe mbitegereje. Yasohotse kwa Voisin maze ajya kugeza inkuru y'akababaro kuri nyina Kanjogera. Uyu mugore w'amarere ngo yagize umujinya w'umuranduranzuzi, ariko nta kundi byari kugenda. Kuva iryo joro batangiye kwitegura urugendo rugana i Kamembe. Uko byagenze byose, umunsi umwami n'umugabekazi b'u Rwanda basohorwa mu ngoro yabo i Nyanza, ndetse n'urugendo rwabo kuva i Nyanza kugera i Kamembe tuzabibagezaho muri video umusaraba wa Musinga igice cya 5, ari nayo izasoza uruhererekane rw'amavideo twabateguriye ku mateka ya Musinga, ari narwo twise umusaraba wa Musinga. Ntiwibagirwe gukora subscribe ndetse na share ku nshuti zawe. Intego ya Historia Space GPN ni ukugeza ku banyarwanda amakuru y'umwimerere ariko mu buryo bworoshye kumva. Turabakunda cyane.